Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turimo kuganira rero twifashishije ijambo ry'Imana, tuganira ku ijambo ryitwa ukuri. Haleluya. Ijambo ukuri rero riracyakomeza kuduherekeza muri izi nyigisho zo muri iki gihe, cyane cyane twazitangiranye umwaka mushya w'ibihumbi 2019. Nyagasani aradusaba gutsinda ikinyoma kugira ngo uyu mwaka cyangwa se iki gihe gishyashya twinjiyemo kitubere igihe cy'ukuri. Haleluya. Buri wese rero yaremanywe ukuri, nta muntu n'umwe waremanywe ikinyoma, ahubwo isi igenda iduteramo ikinyoma. Noneho tukazageraho natwe dukoresheje ubwenge bwacu tukikiriza ikinyoma. Niyo mpamvu iyo umuntu akiri mutoya, akiri mu myaka yo kubabarirwa, burya hari imyaka yo kubabarirwa ibicumuro byose, Imana itaratangira kukubaraho uruhare mu cyaha cyangwa se mu kibi, kubera ko ikubonamo navuga ngo ubutungane karemano. Muri iyo myaka rero usanga koko n'abana babeshya, ugasanga n'abantu bakuru koko barabeshya, ariko mu by'ukuri burya iyo bagiye no guhana, bahanira umuntu mukuru icyaha cyo kubeshya kurusha uko bagihanira umwana. Uretse rero no ku Mana, wenda tubanze no mu mategeko yacu y'abantu, burya hari imyaka dufatiraho tukavuga ngo umuntu wakora ikintu iki n'iki afite uburenganzira bwo kukibazwa. Ariko hari n'imyaka leta nayo igusonera ikavuga iti ku myaka iri munsi ya 18 umuntu ntagomba gukora kontara ngo yemerwe, kimwe nuko atakagombye gukora ikintu ngo akibazwe. Ariko bakavuga bati iyo umwana amaze kurenga imyaka 18 biba bibaye ababaye mukuru, no kuvuga ngo ibitekerezo bye biba byagombye kuba biri ku murongo. Ku Mana rero imyaka 12 niyo Imana ibikitwikirizaho ko turi intungane. Buryo iyo umuntu arenze imyaka 12 aba yatangiye gutekereza, aba yatangiye kuba mukuru. Ni ukuvuga rero icyo nashakaga kuvuga, twese twaremanywe ubutungane, abantu bose baremanywe ukuri muri bo, abantu bose bifitemo ukuri, abantu bose baremwe mu kuri. Ariko Sekibi agenda ashuka abantu abereka ikinyoma. Abereka gute rero? Ni ukuvuga ngo twaremwe turi abanyakuri, turemwa n'Imana y'ukuri kandi iduha ijambo ry'ukuri. Haleluya. Noneho rero tuza kuba mu isi y'ikinyoma. Ahangaha turererwa niho hadutera kuba abanyakinyoma. Ni ukuvuga rero ngo twese nubwo tuba tuvuka turi beza, ikinyoma tugisanga aho dukurira muri yasi y'ikinyoma, akaba nacyo kiba gishaka kudutesha umutwe, noneho tugasa naho tuyoboka ikinyoma. Iyo tumaze kuyoboka ikinyoma rero tukaba abagaragu b'ikinyoma, Imana igenda itubabarira ku buntu, ikatubabarira. Ariko hakaba imyaka 12 Imana ivuga ngo uko biri kose wagombye kuba umaze kumva yuko ibyo ukora atari byo. Kandi burya no ku myaka 12 ku mwana wize neza abageze ku gihe cyo guhabwa isakaramento ryo gukomezwa. Ni ukuvuga rero ngo icyo gihe abashobora kuba agira uburenganzira bwo kuba yabyara muri batisimo, ni ukuvuga ngo aba yagize uburenganzira ku meza matagatifu, ni ukuvuga ngo yaragize uburenganzira ku meza matagatifu, ariko anahawe n'uburenganzira bwo kuba intumwa ya Kristo. Ntabwo rero wajya kuba intumwa ya Kristo ukiri umwana, ni ukuvuga ngo iyo wahawe isakaramento ryo gukomezwa uba wamaze muri kiliziya, uba wakuze. Ni ukuvuga ngo uba ushobora kubazwa ibyo ukora. Haleluya. Rero ku mwana wize neza, utaragize aho asibira, utaragize aho agenda atsikira, ku myaka 12 rwose umwana aba yamaze kuyahabwa ayo masakaramento yose. Kandi twongere twibukiranye yuko iyo umuntu ahawe isakaramento ryo gukomezwa aba ashobora nawe kubyara muri batisimo. Ntabwo rero waba ufite ubushobozi bwo kubyara, kuko kiliziya itanga ubwo bushobozi kuri iyo myaka. Ntabwo rero waba ufite ubushobozi bwo kubyara ngo ube ukitwa umwana. Mu Kinyarwanda bajya baca umugani ngo aho ubwanwa bwaje ubwana burahava. Noneho rero natwe mu kiliziya twakagombye kuvuga ngo aho isakaramento ryo gukomezwa ryageze ubwana burahava.
ni ukuvuga iki rero? Ni ukuvuga ngo iyo wahawe isakaramento ryo gukomezwa muri Kiliziya Gatolika uba wahawe uburenganzira bwo kujya ku isi yose kwamamaza Kristu, kandi uba wahawe n'uburenganzira bwo kuba wabyara abandi bantu muri batisimu. Mu kubyara muri batisimu rero ntabwo ubyara abantu b'imyaka yawe. Ushobora no kubona umusaza rwose rukukuri akavuga ati wa mwana we ngwino mbyare. Ibyo ni ibintu bishoboka rwose. Mu minsi ishize nagiye muri batisimu y'umwana wabyawe n'undi mwana. Ni ukuvuga rero ngo ni ibintu bishoboka iyo umuntu yamaze guhabwa isakaramento ryo gukomezwa, utagendeye ku kigero cy'imyaka arimo, ubwo aba yamaze kuba umuntu mukuru. Haleluya. Ni ukuvuga iki rero? Imana ibiri kugenda igusonera, ariko hari imyaka ugeraho Imana ikavuga iti uko biri kose wagombye nawe guhumuka, wagombye kuba mukuru, ukaba responsable w'ibyo ukora. Haleluya. Ubwo rero navugaga iki? Twese turemwa turi beza, twese turemwa turi abantu bazima, ariko aho tuba hano mu isi niho hatuma abantu bagenda bahinduka, niho hatuma abantu bagenda bafata indi sura, bagafata n'iyo sura y'ikinyoma, kuzageza ubwo noneho Imana ivuga iti iki kinyoma cyo ntabwo wemerewe kukibabarirwa, kuko wagombye kuba uri mukuru bihagije kugira ngo umenye ibyo uvuga n'ibyo ukora. Turi mu isi mbi rero, turi mu isi yuzuyemo ikinyoma, ariko ntabwo tugomba guhagarara nk'abanyakinyoma. Abavandimwe benshi dufite icyo kibazo, nanjye ndagifite, cyuko aho ugiye usanga ugomba kubeshya kugira ngo ubashe gutambuka. Biragoye rero mu isi y'uyu munsi. Ngewe hari ahantu nageze rwose mbaza Yesu ni kutubwira kuba mukuri, nkaba mbona iyi isi irimo kutuzengereza itujyana mu kinyoma, uragira ngo dukore iki koko? Abantu benshi rero bahabwa amahoro no kubabeshya. Noneho nkavugira Yesu ndi uragira ngo twifate dute? Arambwira ngo isi yuzuye ikinyoma. Kubw'ibyo rero hari ikinyoma ushobora kubeshya ntikibe kibaye icyaha. Ngiye ni kwa Yesu yambwiye, kandi muvandimwe reka nyigusobanurira ukuntu yabinsobanuriye, nawe urabyumva. Ntabwo Yesu avuga ko kubeshya atari icyaha, ariko nanone kubeshya biterwa n'ikinyoma wabeshye, kuko hari ikinyoma cyica, hakaba n'ikinyoma navuga kitica. Niba ndi bukite ikinyoma, ariko icyo ngicyo nicyo turi buze guhindukira. Mu minsi yashize twaranabivuzeho, tuvuga ijambo ry'Imana riratubwira ngo turabe inyaryenge. Kuba inyaryenge rero nk'inuma ni ukuvuga ngo ni ukumenya kwitwara muri iyi si y'uyu munsi. Hari ubunyaryenge hakaba n'ikinyoma. Mu minsi ishize nagerageje kubivangura, ariko kandi naho ntasubira muri iyi nyigisho yatambutse mu minsi ishize, reka ngerageze kunyuramo muri make y'ubunyaryenge n'ikinyoma. Mu kuba inyaryenge rero nakubwiye ukuntu umuntu ashobora kugira gutya, wenda ubana n'abantu batashyigikiye gusenga, ariko kandi wowe ukaba ugomba gusenga. Noneho ukagira gutya, ukagenda ukihina muri tuwarete, bakagira ngo wagiye kwituma kandi wagiye gusenga. Ukuri nyakuri nuko utari kwituma ahubwo wagiye gusenga. Niko kuri. Ubundi tuvuze ngo ikinyoma ni iki? Ubwo waba uri mu kinyoma kubera ko wabeshye ko ugiye kuri tuwarete kandi ntiwashakaga kwituma. Ariko mu kuri hari icyiza washakaga gukora. Haleluya. Niko kuba inyaryenge rero. Ibyo nabitanzemo urugero, ntanga n'ubuhamya bwanjye bwite bw'ukuntu nagiye mpura n'ibigeragezo bimeze gutyo. Muri ubwo bunyaryenge rero hari abantu benshi, ari naho Bibiliya igenda idusobanurira abagore banyuranye bagiye bakora ibintu by'ubunyaryenge kugira ngo bakize imiryango yabo. Muri ibyo by'ubunyaryenge rero turagaruka tukajya mu gitabo cya Tobi, aho Tobiti yabwiraga umwana we Tobi ati jya gushaka umuntu uzaguherekeza, noneho rero uze mubwira aho aguherekeza. Kuko twongere twibukiranye kuri iyo nkuru ya Tobi na Tobiti. Tobiti yari se wa Tobi. Tobi rero, Tobiti yakoreye Imana, ariko agera igihe arahuma. Amaze guhuma kandi ashaje, abwira umwana ati rero ngwino nkurangira ahantu imari yacu iri, maze ungireyo. Noneho Tobi mu kugenda ajya gushakisha umuntu uzamuherekeza, asanga marayika w'Imana ahagaze ku muharuro w'iwabo. Noneho marayika w'Imana ntabwo ahise amubwira ati dore ndi marayika, ahubwo marayika yaramubwiye ati
ndi runaka kwa runaka ndahazi. Mbese muri make barumvikana. Nuko Tobi agaruka kwa Tobiti, ise aramubwira ati nabonye umuntu uzamperekeza. Tobiti abaza wa muntu ati niko se aha ngaha urahazi? Undi ati rwose ndahazi, ntugire ikibazo, nzamuherekeza kandi nzamukugarurira. Mukuri yari marayika w'Imana, kuko iyo usomye icyo gitabo ubona ukuntu bagendanye. Umwana witwa Tobi azi ko ari kugendana n'umusore witwa Azayeli, ariko aza gusanga ari marayika. Nyuma nyine aje gukora umurimo yagombaga gukora kugira ngo agende, nibwo bamenye ko ari marayika. Haleluya. Ni ukuvuga ngo mukuri rero marayika ntabwo yahise abibwira ngo ngende marayika, kuko bari kugira ubwoba wenda ntibemere ko anabaherekeza. Kubera ko hari umurimo yagombaga gukora rero, navuga ngo yababeshye se, yababwiye ko ari runaka kugira ngo bagendane neza. Haleluya. Ntabwo rero iyo tugiye mu kintu cyitwa ukuri ni ukuvuga umwimerere w'ikintu. Mu mwimerere w'ikintu rero, muri iki gitabo cya Tobi, iyo usomye mu mwimerere w'icyo kintu cyangwa se mu mwimerere w'ubwo butumwa, uza gusanga ko ntabwo watinya kuvuga ko marayika yababeshye. Ni ukuvuga ngo yarabihishe, ntiyababwira uwo ari we by'ukuri. Haleluya. Ntabwo yababwiye uwo ari we by'ukuri kugira ngo batagira ubwoba. Impamvu rero atabikoze gutyo si uko atashakaga gukora, si uko atashakaga ko banamumenya, ahubwo yagiraga ngo bazamumenye ku isaha ikwiriye. Haleluya. Muri iki gitabo rero cya Tobi, iyo usomye uza gusanga ko marayika atihishe kugira ngo ahemuke, ahubwo yihishe kugira ngo batagira ubwoba, badatitira, noneho bakaba batamukoresha icyo agomba gukora. Ni ukuvuga rero ngo iyo bagira ubwoba bakamenya ko ari marayika w'Imana mbere y'igihe, ntabwo bari gukora marayika ntabwo ari gushobora gukora icyo yagombaga gukora, kuko mbese ubwo hari ukuntu bari gutitira. Haleluya. Imana rero ijya yemera yuko abantu batamenya uwo uri we, kandi ikanakwemerera yuko ubihisha kugira ngo ubashe gutambuka. Umugabo witwa Dawudi yagiye ahantu ahunze mu Bafilisiti, ahunze Sawuli. Agezeyo baramumenya kubera ko bari bazi ubutwari bwa Dawudi, ni nawe warishe Goliyati. Bamumenye rero baravuga bati twakumenye uri Dawudi. Dawudi aravuga ati ndahejeje aba bantu. Ni ukuvuga ngo ubwoko bwanjye ntakabaye ndwanirira, bwaranyanze narabuhunze, noneho ubwoko nishemo umutware wabo baramenya. Dawudi icyo yakoze ni iki? Yahise yihindura umusazi kugira ngo abashe gutambuka aho hantu. Ni ukuvuga ngo ikiri ukuri nuko Dawudi atari umusazi. Ikiri ukuri nuko Dawudi atashakaga ko bamumenya, ariko yari Dawudi. Yihinduranyije gutyo ntago bamumenye. Haleluya. Hari icyo bita rero kuba inyaryenge, nicyo ndi gushaka gusobanura, hakaba n'ikinyoma. Ubwo rero nari ndiho ngusobanura ukuntu Yezu Kristo mu minsi ishize ahantu nagiye mbona byanze bikunze nsabwa kubeshya. Ndavuga ne ko senyera ubutagatifu koko, ubusubu koko ibi ni ibiki koko, kuko ngomba kubeshya. Arambwira rero ngo hari ikinyoma cyica n'ikinyoma kitica. Reka nguhe urugero rw'ikintu nagombaga kubeshyaho, nawe urabyumva. Ni ukuvuga ngo hari ukuntu Imana iguha ubutumwa ahantu. Ubu rero hari ubutumwa Imana yampaye ahantu, noneho mu kujyayo bikangora, kora ko bisaba guca nko ku mupaka nkavuga ikinjyanye. Maze kuhaca kabiri barambajije batari ko kuri kujya aha hantu inshuro nyinshi urajya gukora iki? Kubabwira yuko ufite ubutumwa ntago babyumva, ndetse akenshi baranakubwira bati subira iwanyu. Bikaba ngombwa rero ko babeshya ko hafite umuryango ugiye gusura, mbese ukareba nk'impamvu yumvikana. Kavuga uti hari abavandimwe bahatuye ngiye gusura, kandi wenda ntabo. Mukuri ntabwo ugiye gusura, wenda ugiye mu butumwa, ugiye gukora se, wenda nakaraka wabonye aho hantu. Nimvuga ngo mfite akaraka aha hantu, baransaba ibinyemerera gukorera aho hantu, kandi wenda sindi bubibone. Noneho ugasanga kuza kubabwira uti rwose mfite ubutumwa ahantu aha Imana yantumye, noneho ibyo uvuzemo Imana bwo biba bihindutse ibindi.
batahubwo uyu no mutekamutwe noneho tuhiba ibyangombwa bikwemera ko uri pasiteri, ugasanga mbese muri make bakubaza ibintu byinshi. Ubwo rero aho hantu twanyuraga tuhanyurana n'abantu bajya kwigayo, ariko abajya kwigayo iyo utarabona ibyangombwa bikwemera ko uri umunyeshuri uvuga ko hari famiye ufite ugiye gusura. Ubwo rero mu by'ukuri icyo nashakaga kukubwira nako kantu, noneho nkumva biranje nkavuga ko se Nyagasani, abantu umuntu ababwiza ukuri ukababwira uti mfite ubutumwa aha hantu, batisubira iwanyu, babwira uti hari abantu ngiye gusura ngo tambuka. None muvandimwe, ko aho hantu ngomba kuhajya wenda ari naho Nyagasani yabitse umugati wanjye, none ndi buhagere nte? Kugira ngo mpagere rero birasaba ko nza kubeshya babandi kugira ngo mbashe gutambuka. Urabyumva? Isi y'uyu munsi naho ngaho idushyira. Isi y'uyu munsi nuvugisha ukuri nturi butambuke. Ariko kandi reka naho tuyihumvikana. Ese ni ntambuka hari uwo ngiye kwica? Ese ni ntambuka hari uwo ngiye kugirira nabi? Ese ni ntambuka hari ikibi ngiye gukora? Oya. Ahubwo babandi badashaka kutambuka nibo badashaka kugenda, nibo bashaka kukubuza umugati, kugira ngo ugere ku mugati wawe uteretse hariya hakurya. Noneho kugira ngo uwugereho hari aho ugomba guca ukabanza kuvuga icyo ugiye gukora. Wenda ushobora no kuba uri kureba isahani yawe ahantu iteretse, ariko kugira ngo ba bantu bare kutambuke ugomba kugira ubwenge. Aho rero niho navugaga Nyagasani Yezu namubarije, ubwo naragendaga najya kwagira nkavuga noneho ndavuga Mana ino niho ndababwira iki koko, noneho nkajya mvuga noneho ndababeshya ibi nibi, nkumva ko mu mutima ndi kuvuga ndababeshya ibi nibi, ariko noneho ngezaho numva birandambiye. Ngira Yezu niko Nyagasani, ubu nzakomeza kubeshya kugeza uko nciye ahantu nzajya mbeshya? Arambwira ati rero mwana wanjye, isi y'uyu munsi ntishaka ukuri nyakuri, ariko kandi icyo si ikinyoma, ahubwo ugomba kumenya ubwenge kuko uri mu isi y'ikinyoma, ukaba inyaryenge mu birura. Kuko abo bantu nibo Bibiliya ivuga ngo ni ibirura, hanyuma nawe ubwo bwenge buzagucisha muri abo bantu bazabwita kugira ubwenge, kumenya ubwenge. Ni ukuvuga iki rero? Ntabwo niwambuka ahantu uri buze kugira nabi, ntabwo icyo ugamije ari ukugira nabi, ahubwo icyo ugamije ni ukwirengera. Haleluya. Icyo ugamije ni nka kwa kundi kwa Dawudi ushaka kugira ngo batamumenya, kuko hari umugambi w'Imana wagombaga kuzasohora, ariko kandi iyo Dawudi amenyekana Abafilisiti bari kumwica, kuko niwe warishe Goliyati. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo bari kumukunda, kandi bari bazi ko Dawudi ari we wishe Goliyati, bazi ko yishe n'abantu benshi, bari bazi ko Dawudi ari umwicanyi, ari umurwanyi. Noneho bakavuga bati nawe akavuga ati nibamenya baramvunira umuheto. Yigira inama rero yo kwiyoberanya. Ni ukuvuga rero ngo bijya bibaho ko twiyoberanya mu isi y'uyu munsi kugira ngo tubashe gutambuka. Mu minsi ishize, ibyo bintu rwose njya nkunda kubivuga, mu minsi ishize, nako ntabwo ari mu minsi ishize, ni mu gihe gishize, wenda kwashize nk'imyaka ingahe, mu gihe gishize Yezu Kristo yampaye lifuti anjyana mu bihugu by'amahanga. Igihe gikurikiyeho rero ba bantu baza kumenya yuko natanze ubutumwa bwiza aho nagiye, nabo barantumira. Haleluya. Bantumiye, ndababwira nti mwandike ibarwa intumira njyewe nzaza. Noneho ndagenda ngeze kuri ambasade ngiye gusaba visa, barambwira bati nuvuga ko ugiye gukora umurimo w'Imana, ukavuga ko ugiye gukora ivugabutumwa, ntabwo bazaguha visa. Ubwo n'umuntu wanyuzurizaga nyine wamfashaga kuzuza, arambwira ati reka dushake indi motifu twuzuzeho. Ndavuga ariko indi motifu yaba ari ikinyoma. Ukuri nyakuri nuko mpamagawe n'abantu b'Imana bashaka kugira ngo njye kubafasha gukora retraite. Noneho rero arambwira tumva reka tuyuzuze iyo motifu, ariko iyi motifu 90% ntabwo bajya bayihaviza, n'abapadi ntibajya babemerera iyo batumiwe n'amaparuwase ngo bajye gutanga ubutumwa. Twuzuza iyo motifu byaragiye. Ubundi visa ntago bajya barenza byibuze nk'ukwezi wamaze kudepoza. Ngewe byaragiye bimara nk'amezi 2, ariko biza no kurangira banyimye visa. Kubera iki? Barananyandikira bambwira ngo motifu ya voyage yanjye ntabwo yumvikana. Kandi ubwo bambaje kunyandikira barambwira ngo nishyireho ibimenyetso byerekana yuko ubwo butumwa mbuvuga, nshyiraho amafoto, nshyiraho ibiki byose bishobora kwerekana ko ubwo butumwa nabukoze, ko mbukora. Yewe nerekana n'amafoto y'aho hantu naragiye ndi gukora ubwo butumwa. Bakabona ko ari amafoto yo hanze, bakabona ko ari abantu nari ndi kwigisha, kandi byaragaragaraga. Ariko byarangiye bampakaniye. Kubera iki? Ko navugishije ukuri. Noneho umuvandimwe arambwira ati ariko iyo uvuga ko ari visite ugiye gusura umuntu, byari guhita bikunda rwose visa uba warayibonye.
ubundi rero uko bari babinsobanuriye ntabwo bikunze kubaho ko umuntu wabonye viza akagenda akagaruka bashobora kumwima viza, ntabwo bikunze kubaho kuko uba waragiriwe icyizere bigaragara yuko ubwo ugenda ukagaruka biba bigaragara ko baba batagifite ubwoba ko ushobora kuzaherayo. ubwo rero icyo nashakaga kukubwira ni iki, ni uko isi y'uyu munsi yuzuye ikinyoma. Abantu iyo babeshye baremera. ubwo iyo mvuga ni ngiye gusura abantu nari kuyibona, ariko se mu by'ukuri nari ngiye gusura muvandi twumvikane. Abantu barambwiye bati turashaka gukora retraite, ngwino dufashe kwegerana n'Imana. ubwo hari umuntu ngiye gusura nari ngiye mu murimo w'Imana, niko kuri. ariko isi y'uyu munsi ikambwira ngo vuga ko ugiye gusura umuntu hanyuma tukwemerera utambuke. ndavuga none ntabwo ngiye gusura umuntu, ngiye gufasha abantu bashaka kwegera Imana, bati ntushobora gutambuka. ngibyo rero ngisi y'uyu munsi. kugira rero ngo tubashe kuyitambukamo birasaba iki? ko tubinyargenge mu birura. ubwo butaha rero abavandimwe ndababwe maze nimwongera kuntumira nimuzongere kuntumira, ahubwo noneho mwishakemo umuntu tukomeze tuba inshuti, kugira ngo igihe cyo kuza noneho nzaze mvuga yuko nje gusura runaka. ariko mu by'ukuri ntabwo motifu ya voyage ntabwo ari mu by'ukuri gusura. haleluya. yego no gusura si bibi, simvuga ngo no gumusura byaba ari bibi, ariko mu by'ukuri igitumye mpagurutse, ikindi aje ishinga, igitumye wenda no mu rugo mbabwira ndagiye, bakavuga bati ngaho nyaruka ugende, ntuko bazi ko ari umurimo w'Imana ngiye gukora. iyi si turimo rero iratugoye mu buryo bwo kuvugisha ukuri, iratugoye pe. ariko noneho tugomba kureba tukavuga tuti ese nimvugisha ukuri biragenda biti, ese nimbeshya biragenda biti. aho niho tugomba kumenya uwo w'icyo ugamije uvugisha ukuri ni igiki, icyo ugamije ubeshya ni igiki. hari igihe umuntu agamiriza kubeshya kugira ngo ahemukire undi. ibyo rero ni ikibazo gikomeye, naho wabeshya cya kinyoma ntigifate, ariko icyo ugamije mu mutima nicyo kizatuma Imana iguhana cyangwa se ikubabarira. turakomeza rero tuganire ku cyitwa ikinyoma n'icyitwa kubinyargenge. ni ibintu bibiri bitandukanye, ariko kandi mu kuri ugiye ngewe navuga ngo ugiye muri analize, mbese ya yindi itarimo kubera, wasanga ari uko kubinyargenge ari n'ikinyoma bisa. ariko noneho ku Mana ntago bisa, kuko hari ikigomba gukora kandi izagikora ari uko bimaze kugenda gutya. haleluya. ni ukuvuga iki rero? ni ukuvuga ngo tugomba kumenya kwitwara muri iyi si y'uyu munsi, tukamenya ukuntu tugomba kuba inyargenge mu birura. kuba inyargenge rero nagerageje kubisobanura, ngerageza kukwereka ukuntu umuntu ashobora kutavugisha ukuri ariko mu by'ukuri atagamije kugira nabi. nitanzeho urugero, natanze urugero rwa Dawudi, natanze urugero rwa Tobiti na marayika w'Imana, mbese muri make mu ngero natanze uragira urgufatamo. nawe rero ushobora kugira gutya ukaba wabeshya kubera impamvu runaka. hari urundi rugero ngiye gutanga rugufasha kurushaho kumva ibyo ndi kukubwira. hari umupadiri wari umusaza cyane ahantu narindi, yari umupadiri ukuze cyane, mbese kwa kundi baba bananiwe aryamye ategereje gupfa, niko navuga. noneho padiri ntakunde kurya. abakozi bamushyira ibiryo bakamubwira bati rero akira ibiryo twagutekeye. padiri akabyanga ati ntabwo nabirya, ngewe impamvu mbivuga nuko nabibonye. ibyo byarabaye aho hantu narindi nyine, hari abapadiri bakuze, hari benshi nagiye mfasha mu minsi yabo ya nyuma. ibyo rero nkubwira nibyo nabonye. noneho rero padiri akavuga ati rega, ati ngewe ntabwo ndya ibirayi, ati ndya igitoki gusa. abakozi bakamutegurira ibirayi, noneho babimushyira kubera ko yari ashaje cyane, bakamubwira bati ariko bati tukuzaniye ibiryo. atese ati ibyo biryo ati ninde wabitetse? none bakamubwira bati ubu rero musenyeri niwe warimo guteka ibi biryo, ubu niwe uvuye mu gikoni kubigutekera. padiri akabirya, we akabirya yishimye bimuryoheye kandi. atari ku ibiryo ko biryoshye, ati ubu koko ati ninde wabitetse koko? bati ni musenyeri. akishima cyane akabirya vuba cyane. atari ko se, ati ko numva ari igitoki kiryoshye, kandi ubwo ni ibirayi. ati ko numva ari igitoki kiryoshye, ati musenyeri asigaye azi guteka gutya? bati musenyeri ubu yaje aravuga ati nje guteka ibiryo bya muzehe, ahasigaye nkomeza akazi.
akishima akabirya yishimye. Ni ukuvuga ngo bamuhaga ibirayi mu mwanya w'igitoki, bamuhaga ibiryo akabirya, ariko kandi bamubwiye gutyo. Ariko bamubwiza ukuri bakamubwira bati ibi ni ibirayi kandi ni umukozi wabitetse, ntabirye pe, ntabirye. Noneho wabigeza hirya wahura n'umukozi ubimenyereye, kuko nanjye ubwo naje kubimenya nyuma. Noneho wahura n'umukozi ubimenyereye, ubwo nagiye ibiryo mbigejejeyo, ndamubwira ni padiri narinzanye ibiryo, ati bishyiraho ngaho. Ati ninde wabitetse? Nti ni umukozi. Ati ni ibiki? Nti ni ibirayi. Ngo bisubizayo. Noneho mura n'umukozi, ndamubwira ntariko, ati siko bigaruye ntarabyanze. Ngo ngwino tujyane dusubirayo. Padiri tukuzaniye ibiryo. Ati se, ati ni ibiki munzaniye? Tuti umukozi, ubwo ngewe sinari mbizi. Umukozi ati nkuzaniye igitoki. Ati ninde wabitetse? Ati ni Musenyeri rwose umaze kubiteka. Ngwe nuko arabyuka ararya. Bya bindi narishubije yari yanze, none yemeye kubirya kubera ko bamubwiye yuko ari Musenyeri wabitetse. Ni ukuvuga ikire ntabwo ari ikinya, mu kuri ntabwo ari byo. Ukuri iyo ugiye mu muzi w'ukuri usanga ko icyo kintu atari cyo. Ntabwo ari Musenyeri wabitetse kandi kisi igitoki. Ariko kugira ngo abashe kubirya byagendaga, kuko niyo wamuzaniraga igitoki ukamubwira uti nkuzaniye ibirayi kandi ntabwo ari Musenyeri wabitetse, ntiyabiryaga. Niyo wamuzaniraga ibiryo biryoshye ukamubwira ko byatetswe n'undi muntu, niyo cyaba ari igitoki ntiyakiryaga, apfa kuba yamenye ko ari Musenyeri wabitetse. Kandi hakaba nubwo Musenyeri, koko urumva Musenyeri ntabwo yajya mu gikoni ngo agiye gutekera umurwayi, ntabwo, urumva ntibishoboka pe. Mu kazi yabaga afite, mu nshingano yabaga afite, ntabwo ari gushobora kujya mu gikoni, hari abakozi babishinzwe. Ariko uwo muntu akanezezwa no kumva yuko ari Musenyeri wabitetse. Ubwo urwo ni urugero rugufasha kumva icyo ari cyo kubinyarwenge. Ni ukuvuga ngo wa muntu bamubwiye ko bigenze gutya arabyemera. Hakaba rero nubwo n'abandi bantu bajya bagenda wenda babeshywa, cyangwa se umuntu akabwira undi ikintu kitari cyo, ariko atagamije kumugirira nabi, ahubwo agamije kurushaho kumugirira neza. Ibyo rero ni ibintu bishoboka bibaho mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ndabivuga nawe ugatekereza wenda ahantu watambutse ukakoresha wenda ijambo ritakagombye kuba ari ryo, ariko ukarikoresha kugira ngo ubashe kuhatambuka. Ibi ndabivuga rero nongera gusubira mu bintu nigeze kuvuga umuvandimwe wabajije ku bantu bari hanze. Hari igihe mujya gushaka ibyangombwa byo gushaka ibyangombwa byaho muba, bikaba ngombwa kubeshya kugira ngo babiguhe. Ibyo rero umuvandimwe arambwira ati se ko bituremereye, bikaba bitari gutuma tuvugisha ukuri, turabigenza dute? Ndavuga nti rero ngewe nta gisubizo mbifiteho, reka tubaze Yezu. Yezu arambwira rero ati icyo si icyaha cyica. Mu by'ukuri umuvandimwe uri gushaka ibyo byangombwa, nawe uri gushaka imibereho. Mu kuri ntabwo uri umugizi wa nabi muri icyo gihugu. Mu kuri ntabwo wagiye kuroga cyangwa guhemuka, ahubwo urashaka iki? Urashaka imibereho. Ubwo rero kuvuga uti naje wenda ngifite ikibazo iki n'iki kandi wenda ari ntacyo, mu kuri ntabwo ukiyitirira kugira ngo babandi bamererwe nabi, ahubwo nuko muri motifu zituma cyangwa mu mpamvu zituma ibyangombwa bitangwa vuba, iyo ngiyo irimo. Nawe ureba rero iyo ngiyo irimo kandi ishobora kwakirwa vuba, akaba ariyo nawe ushakira ibyangombwa, ukagerageza kuyiha ingufu kugira ngo bigaragare yuko koko ibyo uvuga atari ibinyoma ariko bimeze. Ariko mu by'ukuri siko biba bimeze. Mu by'ukuri hari ikindi ushaka, urishakira umugati, ntabwo ugamije rero kugira nabi. Noneho Yezu arambwira ati isi y'umwijima yuzuye umwijima, ku buryo hari igihe kiba ngombwa ko ugomba kwitwara neza kugira ngo ubashe kuyitambukamo. Muvandimwe nkunda rero, birashoboka cyane ko ibindi kubivuga ukavuga uti yo uti koko nacyagiye, cyangwa se undi akaba yavuga ati yo koko niko bimeze, undi akaba yavuga ati yo ibyo sibyo. Ariko ngewe ibyo nkubwira ni Yezu bimbwira ngo mbikubwire, kandi nta nyungu mfite yo kuba nakujyana ahatari mu ijuru. Tugiye kureba ku kinyoma cyica, ari nacyo Nyagasani akomeza kutubwira kwirinda. Ikinyoma cyica ari cyo Nyagasani akomeza kutubwira, akomeza kutwingingira kugira ngo tukivemo. Reka tukirebe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, ikinyoma cyica. Turebe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, umutwe
wa gatanu turebe ukuntu ikinyoma gishobora kwica umuntu. Mu mutwe wa gatanu rero byakozwe n'intumwa, murongo wa mbere turasoma ikinyoma cya Ananiya na Safira. Ariko umuntu witwa Ananiya amaze kubyumvikanaho n'umugore we Safira, agurisha isambu ye, hanyuma yisigira igice cy'ikiguzi cyacyo ndetse n'umugore we abyemeye, maze ajyana igice gisigaye agishyikiriza intumwa. Petero aramubwira ati, Ananiya, niki cyatumye Sekinyoma agutaha mu mutima? Ninde wamutashye mu mutima? Sekinyoma. Wamuteye kugira gute? Kuvuga ikinyoma. Wabeshye Roho Mutagatifu, maze usigarana igice cy'ikiguzi cy'isambu yawe. Ntiwashoboraga se kugumana isambu yawe ntuyigurishe? Cyangwa naho umariye kuyigurisha, ntiwari kugumana ikiguzi cyayo uko ubishaka? Uwo mugambi waje ute mu mutima wawe? Si abantu wabeshye, ahubwo wabeshye Imana. Ananiya ngo yumva ayo magambo yitura hasi araca, maze ababyumvise bose bashya ubwoba. Nuko abasore baraza baramupfunya, maze bajya kumuhamba. Hashize nk'amasaha 3 umugore we nawe araza, ariko atazi ibyabaye. Petero aramubaza ati, niko ye, koko iki nicyo kiguzi mwagurishije isambu yanyu? Umugore arasubiza ati, ni icyo ngicyo. Petero niko kumubwira ati, mwaje guhuza mutu umugambi kugira ngo musembure Roho wa Nyagasani. Umva imirindi y'abavuye guhamba umugabo wawe bageze ku muryango, nawe bagiye kukujyana. Ako kanya agwa imbere ya Petero araca. Ba basore ngo binjire basanga amaze gupfa, nawe baramujyana bamuhamba iruhande rw'umugabo we. Kiliziya yose n'abumvise ibyabaye bose bashya ubwoba. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Ananiya na Safira rero icyabishe niki? Ni ikinyoma. Icyo kinyoma rero ni ikihe? Ngo kugira ngo ucyumve neza, reka tubanze dusome hano umutwe wa 4 umurongo wa 32, ngo ubumwe bw'abemera. Imbaga y'abemera yari ifite umutima umwe n'amatwara amwe, kandi nta numwe wibwiraga ko icyo atunze cyose ari icye bwite, ahubwo byose byari rusange kuri bo. Nuko intumwa zikomeza guhamya izuka rya Nyagasani Yezu n'ububasha bukomeye, kandi ubugwaneza bwinshi bwari bubuzuyemo bose. Koko rero nta mukene wababagamo, kuko ababaga bafite amasambu cyangwa amazu babigurishaga bakazana ikiguzi cyabyo bakagishyikiriza intumwa, nuko bakabisaranganya bakurikije ibyo buri muntu akeneye. Bityo na Yosefu uwo intumwa zari zarahimbye Barinaba, ari byo kuvuga Imaragahinda, wari n'umurevi ukomoka Ishipure, akaba yari afite umurima, agurisha uwo murima, maze ikiguzi cyawo agishyikiriza intumwa. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Urabyumva, Yosefu yaragurishije ikiguzi cyawo cyose arakizana. Ananiya na Safira bo batekereza kugurisha isambu yabo, ariko bazana 1/2 cy'ikiguzi, ikindi barakibikira. Ni ukuvuga iki rero? Ni nabyo Petero yababwiraga. Arababwira ati, se ntimwashoboraga no kutagurisha iyo sambu, kuko kuyigurisha ntabwo byari itegeko. Ariko niba wiyemeje kuyigurisha, uri mu murimo w'Imana, yigurisha uko icyo Imana ivuga. Niba no kuvuga ngo Petero yarababwiraga, muri bibiri mwari guhitamo kimwe. Ni mube uwo murima ni mu wihorere, niba mwumva mutarekuriye Imana, cyangwa se muwutanga, ariko muwutange n'umutima mwiza. Nuvuga ngo Ananiya na Safira umugore we batanze batarekuye, batanze batabikuye ku mutima, batanga, ndavuga ngo batanga bike, ibindi barabyizigamira. Buriya rero hari ukuntu tujye tworoshya ibintu by'Imana, ngo yewe Imana izatubabarira, ngo nase ngo kwizinga ngo intege nke zacu. Reka nkubwire muvandimwe, Imana izi neza intege nke zacu, ariko ntabwo izakomeza kutwihanganira mu bubwa bwacu. Icyo tucyumvikaneho. Ntabwo uzafata ibintu by'Imana ngo bihindure ibyawe, ngo wibwire ngo Imana izakomeza kukorohera. Ntabwo ariko bizagenda muvandimwe, icyo tucyumvikaneho.
Haleluya. Ni ukuvuga rero ngo Imana nubwo itwihanganira bwose ariko ntabwo tugomba kuyibeshya. Ni ukuvuga ngo Ananiya na Safira ntabwo wabibwiraga ko babeshya ikoraniro, wabibwiraga ko babeshya Petero, bibwiraga ko babeshya abo bakristo, ariko mu by'ukuri bari baribeshye Roho w'Imana. Ubwo ni ukuvuga ngo ni shitani sekinyoma yari yatangiye kwinjira mu ikoraniro, ariko isanga nta mwanya ihafite, nuko ihita ivumburwa irasohoka. Ananiya na Safira rero baguye aho, ni ukuvuga ngo bishwe n'ikinyoma. Biragoye rero iyo umuntu abajije aravuga ati si ubwo bagiye mu ijuru. Ntabwo ngewe nkurikije uko batubwira ijuru nuko tugomba kuriharanira, ntabwo nashidikanya kuvuga ko Ananiya na Safira batagiye mu ijuru, kuko bishwe n'ikinyoma, bishwe no kuba abagaragu ba sekinyoma. Kwa rero aho ngaho niba impuhwe z'Imana zivuga ziti ntimukinjiremo cyane ntibibareba, aho ntituri bwinjiremo cyane ntibitureba, ariko tugiye mu kuri muri analize, mbese navuga ngo zijyanye n'ijambo duhora twigishwa. Bavuga ko Ananiya na Safira batagiye mu ijuru kuko bishwe na sekinyoma, bashakaga gukurura sekinyoma mu ikoraniro ry'abayobotse Kristo. Ntabwo rero sekinyoma yari kwicara aho Kristo yicaye, ntabwo byari gushoboka. Roho w'ukuri, haleluya, mvuko Petero yababwiye, wabeshyeraho mutagatifu. Ese wabeshyeraho mutagatifu muvandimwe ugasigara ukomeye? Ibyo se birashoboka? Babeshya Ananiya na Safira, babeshye Roho mutagatifu. Mu kubeshya Roho mutagatifu rero babigiriyemo akaga gakomeye. Ko rero nahanyagasani mu guca urubanza, niwe uzi uko azabigenza imbere ya Ananiya na Safira, ariko twebwe nk'abantu iyo turebye tubivuga uko nguko. Reka twongere turebe rero ikindi kinyoma nacyo cyinshi. Turabireba mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa nanone, umutwe wa 6, turava ku murongo umutwe wa 6, murongo wa 8, Stefano afatwa akaregwa ibinyoma. Stefano uko Imana yakamusenderejemo ubutoneshwe n'ububasha, yakoraga ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye muri rubanda. Ariko abantu bo mu isengero ryitwa iry'ababohowe, hamwe n'abanyasireni n'abanyaregisandiriya n'abantu bo muri Sirisiya n'abo muri Aziya, batangira kujya impaka na Stefano. Nyamara ntibashoboraga guhangara ubuhanga bwe kimwe na Roho wamuvugiragamo. Bituma bagurira abantu ngo bavuge bati, twamwumvise avuga amagambo atukamusa n'Imana. Nuko bahuruza rubanda hamwe n'abakuru b'umuryango n'abigisha amategeko, baraza bamugwa gitumo, baramufata bamujyana mu nama nkuru. Niko kuzana abashinja b'inyoma, baravuga bati, uyu muntu ntahwema kuvuga amagambo asebya ahantu hatagatifu kimwe n'amategeko. Tunamwumva avuga ko uwo Yezu w'i Nazareti azasenya aha hantu hatagatifu, akanahindura amategeko twahawe na Musa. Abari mu nama nkuru bose baramwitegereza, maze babona mu ruhanga rwe hasa naho umumarayika. Haleluya, ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Stefano ntiwumva ko bamureze ibinyoma? Ushobora kwibaza utese ko bamureze ibinyoma, kuki Imana itaje ngo imurengere? Kuki itaje ngo irengere ko Stefano arengana? Imana ijya yemera ko abantu barengana kugira ngo ikize abandi. Byarangiye rero bite? Byarangiye Stefano yicishijwe amabuye, kandi bamuregaga iki? Ibinyoma. Urupfu rwa Stefano. Ayo magambo ya Stefano arabarakaza, bamuhekerenyera amenyo, naho we yuzura Roho mutagatifu, ahanga amaso ijuru, abona ikuzo ry'Imana na Yesu ahagaze iburyo bw'Imana. Nuko aravuga ati, dore ndabona ijuru rikinguye n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bw'Imana. Bahera ko bavuza induru, bipfuka mu matwi, maze bamwiroheraho icyarimwe. Baramukurubana no hanze y'umujyi, bamutera amabuye. Abamushinjaga
barambitse imyambaro yabo imbere y'umusore witwa Sawuli. Igihe bamuteraga amabuye, Stefano asenga agira ati, Nyagasane akira ubuzima bwanjye. Nuko arapfukama maze atera hejuru ati, Nyagasane ntubahore iki cyaha. Ngo amare kuvuga ibyo araca. Sawuli nawe yari mu bemeye ubwo bwicanyi. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Stefano rero arapfuye. Apfuye mu by'ukuri azize iki? Ikinyoma cy'aba banyeshyari. Ananiya na Safira bo bishwe n'ikinyoma cyabo bwite, ariko Stefano apfuye azira ikinyoma cy'abanyeshyari. Iherezo ryabo rero rya Ananiya na Safira ntabwo ari rimwe n'irya Stefano, cyane cyane ko n'impamvu yabisha nubwo yitwa ikinyoma, ariko ntabwo ibaturukaho uko twabivuga. Stefano azize ishyari, azize akagambane k'abantu, naho Ananiya na Safira bazize kugambana bo hagati yabo kugira ngo babeshye Imana, babeshye abantu. Ubwo rero kuri Stefano abo twakwita Ananiya na Safira nabo ngabo bagiye kujya inama zo kugira ngo bamuteze rubanda. Naho kuri Stefano we yapfuye ari umwere, nayo mpamvu yabonye ijuru rifungutse akavuga ati, dawo bababarire ku iki cyaha bagikoze, kandi ariko bababarire ntubahore igicumuro cyabo. Uru rupfu rwa Stefano rero Sawuli yari arurimo, ntabwo twashidikanya kuvuga yuko Imana yafashe igishura cya Stefano ikacyambika Sawuli. Sawuli akaba ari uhinduka, niwe wakomeje umurimo Stefano yagombaga gukora, kuko mu guhinduka kwa Sawuli ahindutse akomeza umurimo w'Imana. Haleluya. Ibyo rero twavugaga n'iki? Twarebaga ikinyoma n'ingaruka zacyo. Hari ikinyoma n'ingaruka zacyo kuri Ananiya na Safira, hari ikinyoma n'ingaruka zacyo kuri Stefano, ariko noneho bageze imbere y'umucamanza w'intabera, tugerageze natwe kuba abanyakuri, turebe icyo kinyoma gifite izihe ngaruka. Kuri Ananiya na Safira gifite ingaruka z'urupfu, kuri Stefano ikinyoma bamugiriye gifite ingaruka z'urupfu mu maso y'abantu, ariko mu maso y'Imana ni ubuzima bw'iteka. Naho mu maso y'Imana Ananiya na Safira bararimbutse. Twebwe ba Stefano cyangwa se Ananiya na Safira nitwe tugomba kureba, ese mu by'ukuri muvandimwe, wenda ikinyoma urimo cyangwa se akagurimo uri kugaterwa nuko wabaye umunyakuri? Ese muvandimwe, ikinyoma cyangwa se uko kuri abantu bagukoresha we, cyangwa se koko barakubeshyera, aho niwe ugomba rero kumenya. Ese niba wiyemeje kuba Stefano, koko barakubeshyera se? Ndahira ko baba batakuvuga ukuri. Gerageza rero kwisuzuma muvandimwe, urebe ko ingaruka z'ikinyoma atari zo ziri kugutera ibibazo, kuko Ananiya na Safira bazize ingaruka, ubumara n'ubukana bw'ikinyoma. None ndagira ngo twisuzume, tutaba turi gupfurwa Ananiya na Safira babeshya Imana. Bo bibwiraga ko babeshya abantu, ariko babeshya Imana. Kenshi na kenshi rero natwe tujya mu gutura tubeshya Imana, ugasanga twagiye mu kiliziya tugiye gutura tubeshya Imana, ugasanga mbese ibintu bikorwa byacu byinshi birimo kubeshya Imana. Twe tukibwira ko turi kubeshya abantu, ariko mu by'ukuri turi kubeshya Imana yo mu ijuru. None rero reka dusabe imbabazi, dupfukame, haleluya, kugira ngo tutazapfa urwa Ananiya na Safira, basi tuzapfa urwa Stefano. Urwo ndarwemeye, urwo nawe rwemere, bakugambanire bakwice bakuziza ijambo ry'Imana, uzemera upfe, uzaba uhowe Imana. Ariko ntuzapfe nka Ananiya na Safira bishwe kubera gushaka kuzinzika ikinyoma. Byarashobokaga ko iyo sambu yabo batayigurisha bakayigumana, ariko niba bari biyemeje kuyigurisha bagombaga no kuvugisha ukuri ko bayigurishije. Byaranashobokaga ko bazakavuga bati twayigurishije aya n'aya miliyoni wenda 10, dusigaranye we 5 kubera ko ari umuvandimwe wenda dushaka kugira ngo twishyure. Bavandimwe niba mubishaka nimuzi twemerere. Ntabwo bari kwanga, ariko kuza ngo twekere ngo twagurishije miliyoni 5 babitse izindi 5 kuri konti, urumva atarakaga gakomeye. Ananiya na Safira mwe, cyangwa Ananiya na Safira twe, nanjye ntari ku ruhande, nimureke twihane. Bavandimwe nimureke twicuze. Bavandimwe nimureke turebe, kuko niba imibare yacu igwa mu by'ukuri koko. Ugize amahirwe, ijambo ry'Imana rikubwiye ngo mutange icya 10. Icya 10 ugize amahirwe urakibonye, uragiye wenda ukoza akaraka baguhaye, wenda utwo baguhaye, wajya gutanga icya 10 ukigavura. Ngo ariko ngo Yezu ngo kumuha, niba wenda tuvuge hari abantu bijya bibaho,
Imana ikakugira ubuntu ikagutera iteka ikaguha nka miliyoni 200. Wabara ko kimwe cya 10 cya miliyoni 200 ndari miliyoni 20. Bahangwa Imana siyebewe uko bahangwa miliyoni 20 nguzihaye n'Imana ngo nayo ukagira ngo Imana yarwara ubwangati ko wayihaye byinshi. Imana nabo yabona iyabika. Ninde wakubwiye ko Kiliziya ibuzaho ibika amaturo? Ninde yakubwiye ko abakozi b'Imana kugeza ubu ngubu babuza ubwo se we avuye muri yanzu y'ubukoda akajya mu kazu ke asingiza Imana yamukoresheje nuko akagusengera bikagenda neza? Wageze ngo mbese bwo haleluya amina. Yesu je bundi yarambwa ati dore ibiti n'amabuye, haleluya, ibiti n'amabuye biri kurusha abantu gusingiza Imana. Vandimwe rero turabe maso tutarushwa n'ibiti n'amabuye usingiza Imana. Igiti iyo gifashe ugitemye ukavuga uti iki giti ngiye kugicanura gicana kikaka kigahisha ibiryo byawe, ubwo nikiba gisingije Imana n'ugisingije Imana gute? Kikoze umurimo wacyo hanyuma nawe urariye. Ibi ntibigutunze. Amabuye ntakora umurimo wayo. Erega iyo bagiye kubaka inzu fondasiyo iziba ari amabuye, nuko bakashyira hasi bagashyiraho nuko bakubaka hejuru si fondasiyo. Niba nitwigerekeranya amabuye amatafari n'ibiki byose tukayibamo ikaba ari inzu dusingirizamo Imana, nuvuga ngo bya bikoresho byaturushije gusingiza Imana byakoze akazi kabyo. Nicyo bishaka kuvuga, biba byakoze akazi kabyo. Wowe rero ntabwo ushaka gukora akazi kawe, muvandimwe ndagira ngo nkubwire ni urabe maso kandi usenge Imana yo mu ijuru kugira ngo ukore akazi kawe uko bikwiye. Muvandimwe njyewe mba ndi kukuburira ndi kukwereka inzira igana mu ijuru, ariko kuyijyamo n'ubushake bwawe ntabwo ari agahato. Cyakora ntabwo byambuza kukwereka inzira igana mu ijuru. Rero muvandimwe nkunda, reka twisuzume turebe uburyo turi bananiya na Safira. Tujya twibeshya ngo turi ba Stefano ngo turi kuzira ijambo ry'Imana, kandi wenda turi kuzira kuba Ananiya na Safira. Imana yo mu ijuru nidukize ku ubwananiya, idukize ubusafira, kugira ngo ahubwo idushyire mu bustefano, tuzira ijambo ry'Imana, tuzira ukuri, bityo Imana yo mu ijuru haleluya isingirizwe mu rupfu rwacu. Imana ikugire neza muvandimwe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amena.